Baze n'umuntu we ubona mutegerereze ari hehe? Kanze muhamagare. Alo, Aisha, uri hehe? Ndagutegereje nyine, hansanga hahandi. Yego, naje nanjye ndi kwihuta nkugezeho. Wirambirwa, ndi gutungana n'umukozi wanjye. Sawa. Twagiye kwikomeza nk'iyi. Ndi kubona byari kurangira ngiye. Oya se. None Kandi ejo uje kureba. Nibona ejo kureba, ariko nyine Ariko urasa neza koko. Wowe. Ese ubundi Ushaka kubantembereza? Hehe. Kujyana mu mujyi hariya nkagutembereza hariya i Nyarubanda muri ya hoteli yaho. Ni igitekerezo cyiza, ariko tuzabite. Dore brother araje, ari kugenda mu Se we ntabwo wumva. Uriya se None ni se kureba. ntabwo usanzwe Ese uriya ndi kureba wambaye nk'imbobo. Wowe ibyo ndi kubwira. Aze areba ukuntu ndamugira. Harangica mana. Yagutwara si mureka aze, ubundi mwereke. Mureka aze, ubundi mwereke icyo gukora. Mureka aze, mureka aze. Kandi nakubwiye. Ubundi wamubwiye. Ibintu ndi kureba, oya, winyweye uba buretse. Ubundi wowe uteye. Ariko se sha, ubundi bwo kwanza Ese kwanza. ubundi uteye. Watureka mbese, Reka watureka. ziva- Watuva. Ikibazo. Oya, reka zibanze nabaze uno muresi. Ikibazo cyari ni iki? Ni wowe wirirwa ushukashuka abakobwa hano mu ikaritsiye. Tukasigaye icya mbere si ubwo tukareba. Waba ucucu, waba uzi n'umuntu uri gushuka. Ese urabona yari umwana? Waba uzi umuntu uri gushuka. Nose brother, uyu si umukunzi Uyu si wawe? umuntu. Ni umukunzi wawe? Ubu se yakumara igicucu? Gukora uyu nguyu. Asa neza, yambarana neza, Reba agira igicucu. n'akazi. Oya. Ongera, ongera. Oya, ongera umubaze. Ubundi wigeze igiki? Njyewe ku giti cyanjye, kwanza vayo hano, vayo hano, wowe ndi kureba, vayo hano igicucu.